yanyandikira kuri WhatsApp yanjye ni 07 38 53 72 13. Iyo niyo WhatsApp yanjye. Mpamagaye kuri MTN ni 0782 53 72 13. Okay. Nawe utarakanda subscribe kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda. Twizere ko abantu bakomeje kudukurikira mu bice bitandukanye nkuko mubizi tugenda tubagezaho ibiganiro byinshi byibanda cyane ku buzima bwanyu. Nkuko mubizi nyine ntabwo ari ubwa mbere mu mubonye ni Pastor Albert turakwakiriye uyu munsi. Urakoze cyane Didas. Njyanga abantu bakumenyereye wigishije amajye Imana hanga ariko uyu munsi uje noneho mu bibazo. Nta kibazo nubundi niyo twigisha urebye no mu materaniro yacu ya buri munsi mbese uko duteranye. Ntabwo turigera twigisha ngo turangize tubwira dusezerera abantu. Turangiza n'ubundi tubaha umwanya wo kubaza kugira ngo niba hari utasobanukiwe turusheho kumusobanurira. Ibibazo rero ni byiza kabisa. Njya ngo mwibutsa abantu itorero. Bugene twangaramba Albert nkabandi umushumba cyangwa se umuyobozi w'itorero ryitwa umutima wa Kristo. Umutima wa Kristo dukorera hano mu mujyi mu nyubako ya Yatamaje hariya. Hanyuma Pastor cyatuzanye hano mu rugo iwanyu ni bigendanye ni topic wenda tugira ngo tuganireho sinzi ukuntu mwe muyitekereza twagiye dukunda kubona mu bihe byashije nyerekeza kuna n'ubu wenda bikiriho ahantu usanga duposte tugaragaza ati kugira ngo ngusengere no kuratanga 20,000 ubwo n'umushyitsi umusangwa agatanga 10,000 ikintu twashaka kwibaza nk'umukozi w'Imana wenda tubwize ukuri ese birakwiye ko umuntu atanga 20,000 kugira ngo bamusengere abone umugisha bamusengere akina indwara ari uko abanze gutanga ikiguzi? Birababaje kuba ngiye gusubiza ikibazo nk'icyo ngicyo kandi nzi bagenzi banjye benshi mu bitwa abashumba cyangwa se abapasitori bakora ibintu nk'ibyo ngibyo. Birababaje si ukubamenera amabanga cyangwa se si ukubashyira ku karubanda ariko icyo navuga mu magambo make ni uko icyo kintu ari ikizira mu maso y'Uwiteka. Ni ikizira wongera uti ni ikizira. Ntabwo impano z'Imana twahawe twaziherewe kugira ngo tuzibyaze umusaruro. Icyo ni ikintu kwanza kugira icyo gitekerezo ubwacyo byonyine utaranagishyira mu bikorwa. Ebana ubugayitse imbere y'Imana uburi ikindi kintu. Bitwaye iki kuba pastor yavuga ati ngiye kugira ngo usengere ni impano yanjye ndi gukoresha impano Imana yamaye naho urampa 20,000. Ngo bitwaye iki? Ngo ni impano yanjye. Iyo mvugo kwanza ubwayo ni impano wowe hari impano ugira. Impano ni iz'umwuka kandi umwuka atanga uko ashaka. Buri wese akamuha akwiriye donc ajyanye cyangwa se ashingiye ku buryo amubona. Kuko buriya umuntu niwe wihesha agaciro. Umuntu niwe wihesha agaciro n'imbere y'Imana. Hari ijambo Paul yandikiye Timoteyo mu rwandiko rwa 2 yandikiye Timoteyo. Urwandiko rwa 2 Paul yandikiye Timoteyo mu gice cyawo cya 2 uhereye ku murongo. Urwandiko rwa 2 Paul yandikiye Timoteyo igice cyawo cya 2 uhereye ku murongo wa 19 ndaho agira ati nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze rwanditseho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Akomeza ku murongo wa 20 avuga ati mu nzu y'inyumba ntiyabamwe ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa ahubwo habamo n'iby'ibiti n'iby'ibumba kandi bimwe babikoresha iby'icyubahiro naho ibindi bakabikoresha ibiteye isoni. Ku wa 21 akomeza avuga ati nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icyubahiro cyejejwe kigirira nyiracyo umumaro kandi cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Urumva ko umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye uwo ngo azaba ahindutse igikoresho cy'Imana. Imana izakoresha iki? Imana izakoresha iby'icyubahiro. Iyi Mana yacu ntabwo yaje kudushakamo inyungu ahubwo yaje kuduha ubugingo. Agakiza n'impano y'Imana kandi abakijijwe
nibo nanone imana ikoresha nk'ibikoresho kugira ngo bageze ubwo butumwa bwiza bizeye babugeze ku bandi nabo bakizwe. Urumva rero icyo utabonanye shobuja cyangwa icyo utabonanye so, kuko Yesu akiri hano ku isi yakundaga gukoresha iyo mvugo cyane, ati icyo nabonye kwa data, icyo nabonye data akora nanjye nicyo nkora kandi nicyo mbabwira. Ntabwo mvuga ibyanjye, ndavuga iby'uwantumye. Urumva, ni Imana nzima yari yaje ku isi ariko noneho yambaye umubiri. Yagombaga kwicisha rero bugufi kugira ngo ahe icyubahiro uwo nguwo utagaragara, Uwiteka usumba byose. Yesu ati icyo namubonanye nicyo nkora, nanjye nta kindi naje gukora ahubwo uretse gusohoza ubushake bwe. Rero iyo umuntu adafashe icyitegererezo, navuga byinshi bigatinda, ariko mu magambo make, Yesu Kristo no muri Matayo 11:28 kugeza kuri 30 hari ikintu Yesu yahamagariye abantu, ni ukugira ngo abarushye n'abaremerewe baze bamusange abaruhure. Icyo ni icya mbere. Ariko ntiyagarukiza aravuga ati none mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Urumva icyo Yesu aduhamagarira ni ukumwigiraho. Haje rero umuntu witwa Pawulo yabivuze kenshi avuga ati munyigane, mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nkigera mu cya Kristo. Urumva icyo kintu? Mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nkigera mu cya Kristo. Mu nzandiko rwose ze yakunze kugaruka ku icyo kintu cyo kuba icyitegererezo. N'inama yagiraga abandi bakozi b'Imana bose, yabasabaga kuba icyitegererezo kubo bayobora. Mu mwanditsi w'Abaheburayo nawe yavuze ati mwibuke babandi ababanjirije kera, ababigishije kera. Reka wenda tuhasome naho nihuse, mu Baheburayo igice cya 13 umurongo wa 7. Abaheburayo 13 umurongo wa 7, mwibuka ababayoboraga kera bakababwira ijambo ry'Imana, muzirikane iherezo ry'ingeso zabo, mwigane kwizera kwabo. Muzirikane iherezo ry'ingeso zabo, mwigane kwizera kwabo. Iyo dusubiye mu byanditswe rero, nta hantu na hamwe dusanga Yesu yarakoreye igitangaza umuntu ngo hanyuma musabe ibintu. Ibyo ntaho byabaye. Noneho tureke Yesu data tuvuge tuti uriya we ni Imana, noneho tujye mu bantu. Nta ntumwa n'imwe iyirudori yigeze ikorera umuntu igitangaza cyangwa ikiza umurwayi, ifasha umuntu, bese ikuramwa abadayimoni, ibintu nk'ibyo, ngo hanyuma igira ikintu imusaba icyo ari cyo cyose. Ahubwo n'abashatse kugira ibyo bazana, kuko ngo hari abashatse kuramya Pawulo na Sila bageze muri Atenayi, ngira ngo ni muri Atenayi, aho bakoze ibitangaza, abandi bantu ngo baravuga bati Imana, tubonye Imana nzima, Imana zatugendereye bashaka kubaramya. Muri Efeso abashaka kubaramya. Noneho Pawulo aravuga ati rero niba hari ikintu mutagomba gukora, ni ukudufata nk'aho turi bitangaza. Turi abantu nk'amwe, ntabwo turi abamarayika, ntituri ibyo bigira Imana muvuga, twebwe turi abantu nk'amwe, turi bene so. Rero ikintu Yesu atakoze, intumwa ntizigikore, ikintu kitanditswe mu ijambo ry'Imana tugenderaho nk'abakozi b'Imana n'abavugabutumwa, ubwo ndavuga abavugabutumwa bwiza batavuga ibyabo, ni ukuri ibyo bintu ntaho byabaye. Gufata gushyiraho tarife ngo uwo hanze naya, uw'imbere naya, ibyo bintu kweri mubona biterwa n'iki? Abapasiteri babikora kubera n'irari nyine, ni ibintu baba bashaka ibintu. Ibitangaza se birakoreka ku buryo koko umuntu ashobora kuvuga ati 20 yanyerekanye atangiye zahese, ahubwo se hari n'igitangaza bakorera na kimwe uretse kubasezeranya ibintu bitazigera binabaho, kubabwira ngo Imana igiye kubagirira neza, abasore bagiye kurongora, abakobwa bagiye kurongora, mubonye visa ibajyanye, Imana ibashyize hejuru, ibahaye promotion mu kazi, ibintu nk'ibyo. Abashomeri mubonye akazi, hari ibindi bababwira? Nta bindi. Ndumva ubuhanuzi bw'iki gihe ni ubukubwira gusa yuko Imana igiye kukugirira neza.
baba bashaka gukuramo atubutse, bakakumvisha, bakagutera ubwoba, bakakumvisha ko bawunye isanduku imbere yawe. Buriya rero ibyo birakurangiranye. Atari ko dushobora kukwingingira Imana ikabikuraho. Donc hari ibintu bahimba. Urabona mu mategeko, sinzi n'intumwa nigeze kumva ivuga yigisha, ivuga ngo yabwiraga abantu kuzerekeranye n'icyacumi. Ati ubundi umujura, umuntu udatanga icyacumi wese ni umujura, kandi yiba Imana. Na kera kose n'uwigurizaga mu cyacumi yacyishyuraga ageretseho na 1/5 cyacyo. Urumva? Abivuga neza ukuntu byagendaga nyine mu isezerano rya kera. Ndavuga nti nibyo. Noneho sasa bagarure sasa mu isezerano rishya. Mu isezerano rishya aho bigenda bite? Mu isezerano rishya rero namugomba kuba bizerwa, noneho mugatanga neza, kuko ibyo mwatanze ubu ngubu ari byinshi, wenda mwaba mutakibyibuka. Ngiye kubasabira imbabazi ku Mana kugira ngo noneho mutangire bushya. Ndavuga nti kweri uyu mukozi w'Imana ntabeshya abantu kweri. Niba ari amategeko ni amategeko. Ubwo batangiye bushya bigenda gute? Iyo batangiye bushya nyine ubwo urumva batangira gutanga icyacumi uko bikwiye. Ntibigurize mu cyacumi, ubundi bagitange buri gihe, badasiba, batagira bate. Urumva ni indi strategy yo gukangurira abantu gukora ibyo washaka ko bakora. Hanyuma se abakristo wenda nko kuri icyo cyo kuri abo bantu bamamaza ibiciro by'ukuntu basengerwa, abakristo amafaranga barayatanga, kuyatanga gusa banigana. Reka nk'akagero gatoya, jewe niboneye, ntabwo ari inkuru mbarirana. Nari ahantu hamwe hano Kicukiro centre, hari urusengero rumwe rw'inshuti yanjye. Iyo nshuti yanjye rwose hari ukuntu yari ifite ukuntu itegura ibiterane buri mwaka. Hari biriya biterane ngarukamwaka. Biriya biterane ngarukamwaka rero hari ukuntu byazagamo abakozi b'Imana batandukanye, ku buryo uwazaga muri icyo giterane wese yabaga afite nyine isomo ari bwigishe. Harimo umwe rero waje aturutse hano i Bugande, niyiboneye, nta nubwo ari ibanga, n'uwitwa ngo ari Pastor Lee. Kikije yagurya kirekire kinini, abantu ngo ufite ubwene gihugu bwa Canada, ariko ubu ngubu nyine waje gukorera Kampala hariya. Yavuze ibintu, kuko hari ibintu umuntu ashobora kuvuga ukazarinda upfa utabyibagiwe. Yabanje kwitaka kwanza kwivuga ibigwi, ahantu atuye, inzu atuyemo ukuntu imeze y'amakaro, parcelle yonyine amahegitari atuyemo, urusengero afite ukuntu rungana, abantu bishyurira amabisi manini kuva i Kampala baza aho ngaho, kuko ngo ni nko mu birometero 10. Urumva? Noneho arabanza aritaka, amaze kwitaka none avuga abantu yagiye ahura nabo, ibitangaza yabakoreye. Umudamu umwe bari bazengereje, diregiteri yamumereye nabi mu kazi, umudamu kabisa ari hafi yo kudemisiyona, ariko ngo yabibye imbuto. Ubwo nyine ari kumvisha abantu mu giterane, ari kumvisha abantu nyine ukuntu ibintu bigenda. Abibye imbuto ndamusengera. Ati ubu ngubu uwo mudamu niwe diregiteri, niwe muyobozi mukuru w'icyo kigo. Urumva? Abati ahandi aho nagiye nyura hose, agenda avuga ahantu yagiye nyura hose muri Afrika y'Epfo nayo hose, abantu bari abakene, bari abatindinya kujya, babibye imbuto, ubu ni ba miliyoneri. Akamanza akabacanga nyine, akabumvisha ibyo bitangaza byose yagiye akora, yarangiza ati ushaka kuba miliyoneri ninde? Ushaka kubiba imbuto ninde? Naza biba imbuto. Reba abantu ukuntu bahuruye. Noneho yari yazanye envelope 10. Izo envelope 10 ahamagaza abantu ati umuntu ufite 20,20 aze afata envelope hano. Ndakubwiza ukuri, abantu barahuruye bakubitana imitwe biruka. Urabizi abadamu nibo bahurura mbere. Barahuruye, noneho basama twa envelope nyine batumaraho, abandi bakubitana n'abandi bagaruka bajya gushaka nyine amafaranga muri masakame yabo aho bayasize. Abandi nabo baza bakanuye bareba nk'imbwa ireba inyama. Ibyo ni ibintu nirebeye, ntacyo nongeraho, ntacyo wenda kugabanya nagabanya, ariko kongeraho ntacyo nakongeraho. Ndakubwiza ukuri,
umugabo yarabirebye yaravuga ati kumbi abantu bafite amafaranga. We yarazi ngo ntabwo habonekamo 20 bafite ibihumbi abantu 10 bafite ibihumbi 20. Kandi ko ibura ni ibihumbi 200. Ubwo ni ibihumbi 200. Yari yabaze deja 200 ko ari bushyire ku mufuko. Noneho ikintu yakoze niki, ubwo babandi babadamu bagiye nyine bajya mu masakame bakuramo amafaranga bashyira muri envelope, noneho bagaruka baje kuyatanga. Abibonye ati kumbi barayafite. None abwira baba ndatumva rero ntimugire ikibazo, mugende mwishakira envelope, mushyiremo amafaranga mushaka yose, noneho mwandike kuri envelope ibyifuzo 5. Buri wese ejo azayinzanire hano irimo amafaranga, umubare w'amafaranga ashaka, noneho yandikeho n'ibyifuzo bye 5 maze murebe. Abantu baragiye, babandi bayazanye nabo baje arabareba aravuga atoya sinababwiye ko muyazana none, mugende muzayazanira rimwe na bagenzi banyejo. Mwashyizeho n'ibyifuzo sibyo? Basubiye mu myanya yabo ati ntacyo. Noneho indi nimero yaje gutera sasa, ubwo ngubwo yaje gucanga none bigeze aho aza kubwira abantu ko Imana imubwiye ko amafaranga abantu bafite yose aho ngaho, niba bashaka kubona igitangaza cyihuse, ayo bafite yose bayasukaho, muyazane ayo mufite yose muyazane, maze murebe uburyo muhura n'igitangaza cyanyu mukiva aha ngaha. Urumva ko na babandi bari bamaze kuyashyira muri envelope, nayo bari basigaranye muri sakame yose barayazana bayashyiraho. Ndakubwiza ukuri nta gitebo bari bafite cyo kuyashyiramo kubera ubwinshi bwayo. Nubwo nubwo ariko bwakumvikana nko umuntu yafata nk'ubwambuzi bushuka na buriya. Bwambuzi gusa. Ariko bw'umutwe nyine bushukana n'ibyo nyine n'abajura b'umutwe. Noneho ikintu rero bakoze, yabwiye abadamu ngo umwe nashyira igitenge aha ngaho, ndashyira igitenge hariya, abo kuri uruhande baraza basuka ku gitenge, abahariya nabo baragenda basuka ku gitenge. Barangije abwira abadiyakoni ngo bahambire, barahambira mu ibyo bitenge, baragenda bashyira mu modoka hanze. Ariko bwari nka ryari mu uhe mwaka? Hari muri za 2006 gutyo, 2006 cyangwa 2007. Hanyuma pastor, tugana ku musozo, biragaragara ko abantu benshi bakunda ibitangaza, bakunda kumva ibitangaza bakaba banabitangaho menshi. Sinzi wenda niba ariko binababera uko babyifuje ariko bibabera. Nihe nama cyane cyane mugira abantu umuntu ashobora kumumaraho utwe rwose ategereje igitangaza ariko nikizaza? Ese mubagiriye inama kugira ngo wenda dusoza, nihe nama mugira cyane cyane abo bantu bararikira iby'ibitangaza cyangwa se batega amaso ku bitangaza, akaba atakora, akaba yagenda woza afite 100 akaba ya pasiteri, akaba yabiha undi muntu kugira ngo amukorere igitangaza, nyamara wenda yakabaye yanafashisha umuntu kurenza uko yajya kuyaha umuntu ku giti cye? Mubagiriye inama yo kugira ngo basenge, nibyo ntawabuza abantu gusenga ariko banasengana ubwenge, niba ariko nabivuga. Ubwo ngiye kubwira abantu b'Imana, sibyo? Nabundi abashaka ibitangaza, abashaka ubutunzi n'ibiki byose, hari henshi bishakirwa, sibyo? Ariko umuntu uza kubishakira mu cyitwa inzu y'Imana, cyangwa icyitwa mu rusengero, icyitwa mu bakozi b'Imana, rwose abangaba ndababwira yuko nta wundi mugisha twahawe hanze ya Yesu Kristo. Urumva uko imigisha yose y'Imana yayishyize mu gipfunyika, reka mbivuge ntyo kugira ngo abantu bumve neza. Hari box, hari container, ko hari imvuga abantu bakunze gukoresha ngo container yawe ngo yaraje, ngo noneho niba ngo Satani yarayihagariye haye ibintu ngibyo. Container yuzuyemo imigisha yacu yose nk'abana b'Imana, nk'abantu bavutse ubwa kabiri. Iyo container yitwa Yesu Kristo, kuko muri we ngo niho twaherewe imigisha yose y'Imana yo mu buryo bw'umwuka. Mu Efeso igice cya mbere, somye mu rwandiko Paulo yandikiye Efeso igice cya mbere, mere ku murongo wa 3 niho havugira ati Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se, kuko yaduhereye ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe
kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru, nk'uko yadutoranirije muri we isi itararemwa, kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo. Urumva ko muri Yesu Kristo niho Imana yashyize imigisha yacu yose yo mu buryo bw'umwuka yo mu ijuru. Urumva ku Mana, iyo tuvuga iby'Imana tuba tuvuga iby'umwuka, ntabwo tuba tuvuga iby'umubiri. Iby'umubiri bifite ababivuga, kandi turamutse dushatse kubivuga nanone twabivuga, ariko ntitubyitirire ijambo ry'Imana. Urumva kuko hari imigisha y'abana b'Imana, hakaba n'imigisha y'ab'isi. Ab'isi iyo bumvise imigisha, bumva imodoka, bumva inzu, bumva amafaranga, poromosiyo, ibyo bintu byose nicyo bita imigisha. Ukava muri Afurika ukajya i Burayi, ukajya muri Amerika, ubwo ngo uri umunyamugisha. Wagenderaga ku kagare wabonye moto, wagenderaga kuri moto ubonye imodoka, wagenderaga mu modoka usigaye ugenda mu ndege. Ibyo byose ngo ni imigisha. Iyo ntawe ihuriye n'ijambo ry'Imana. Imigisha y'abana b'Imana ni imigisha yo mu buryo bw'umwuka, kandi yiteka rwose. Niyo mpamvu aho ngo yo mu ijuru, iyo ni imigisha idashira. Hanyuma rero abaturage cyane cyane bajya gusenga nyine bagashaka cyangwa bagasabwa gutanga ayo mafaranga, bajye bayatanga, bizagende gute? Oya, n'ubundi hari imvugo yamamaye ubu ngubu yitwa ikiryabarezi. Ubundi iyo uri umurezi barakurya tu. Nabo bamenye ngo bagiye mbese nk'uko bajya muri betingi, kiriya nyine kiryabarezi bavuga bashyiramo ibiceri nyine kikabarya, cyangwa se nabo bakakirya neza neza. Bamenye ko aricyo nabo bari gukora, ni ukujya nta nubwo wabyita gusenga. Ibyo ngibyo ntabwo wabyita gusenga, ni ukujya gukina urusimbi. Umuntu yabyita iki? Kuko ari uwo nguwo ubatekera umutwe, aba afite ibyo abashakamo. Ari n'abana nabo bamugannye, nabo baba bafite ibyo bamushakamo. Urumva rero ni abajura babiri baba bakinana imitwe. Urushije undi nyine ubwenge akamurya. Tugushimiye cyane Pastor, ngira ngo abyirwa benshi akumva bene yo, ariko icyo wenda nkuyemo kuri nge nuko abaturage bakwirinda cyane cyane. Ni ukuri birinde cyane, birinde. Amafaranga agira aho ashakirwa, ibintu bigira aho bishakirwa. Ni ukuri hari inama nyinshi abantu bashobora kugirwa zo mu mibereho isanzwe, kandi zikababyarira umusaruro kabisa. Hari nk'abantu hano hanze akazi kabo ari ugukorera abantu amaproje gusa. Akaba yagukorera proje, akagutegurira umushinga wawe, ugatangiza utuntu tw'ubusabusa, ariko kubera ko umushinga wizwe neza ukawukoresha neza, ejo nawe ukabuhindutse icyamamare mu butunzi. Rero bareke kuvanga ibintu. Iby'Imana babirekera Imana, iby'umubiri nabyo babikore mu buryo bw'umubiri nyine, kandi birashoboka. Murakoze cyane, dushimire cyane byimazeyo Pastor Albert, yatuganirije cyane neza, kandi twizere ko mukuyemo ibyanyu. Iteka turasaba ko mwakanda subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo muzajye mubona n'ibindi biganiro bitandukanye. Ikindi kandi Pastor, ngira ngo barakumenyeye ko wigishaho, hanyuma bararike rero mu bindi byigisho. Giye kubararika wenda Rwanda tutaratwamamaje nka bya bindi, ariko oya, yewe kabisa ibintu n'ubundi byo kurarika ntabwo binshishikaza. Kuko uwumvise ukuri akaza angana, urumva uwo nguwo ni Imana ibimwohereje. Naho uwo nkuruye ngo wowe ngwino se hehe ngo mugirene, nta muntu nkeneye ab'Imana impa kugira ngo mbashe kubaha nanjye icyo Imana yampaye. Nibyo gusa. Naho ubundi ku bujyanama nyine wenda niba nabyo byabyita ku kwamamaza, ni uko bajya bakurikirana ibiganiro ntanga kuri radiyo yitwa Hot FM ku wa gatandatu no ku cyumweru saa 12 za mu gitondo. Hari ibiganiro kabisa bimara amasaha 2, ibiganiro byiza, hari ubutumwa bwiza, kandi unabikeneye wenda utarabikurikiye wacikanywe, yanyandikira kuri WhatsApp yanjye ni 07 38 53 72 13. Iyo niyo WhatsApp yanjye. Mpamagaye kuri MTN ni 0782 53 72 13. Tugushimiye cyane, namwe tubashimire kuba mwari mudukurikiye muri ibyo bice bitandukanye. Nitwa Didas Niyibizi, mukomeze munogerwe n'ibiganiro nyine ZOOM TV ibagezaho, kandi mwese turabakunda. Bye bye.